Ugapohwa ariko. Ibigambo nk'ibyo ni iby'ibigambo, mwana. Ngenda njye nkanje ba wimfeme. Sinshaka ibyo bigambo bimeze nk'iby'ibirara. Njyewe ntabwo nabyaye ikirara. Ibyo bigambo, uri umwana w'umubyeyi usenga, wubaha n'Imana. Ibyo bigambo ntabwo mbikeneye. Ariko mere. Uzi ko Ntabwo ubona ko umbabaje? wabyaye iji wagicisha make ugapfusha. Iji bivuga iki? Iji zinyevize umuntu w'umujama mere. Ibyo bintu wabikuye hari? Urimo satani, ntabwo ari gusa. Ariko se mere wa runu. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Kiri gute? Oh, Satani, ibyo bintu wabikuye he? Mere wagicisha mu mujama ugapohwa ariko. Ibigambo nk'ibyo ni iby'ibirara, mwana. Ngenda njye nkanje ba wimfeme. Sinshaka ibyo bigambo bimeze nk'iby'ibirara. Njyewe ntabwo nabyaye ikirara. Ibyo bigambo, uri umwana w'umubyeyi usenga, wubaha. Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Maria mubyeyi mutagatifu waduduhabwa none tu. Urimo satani, ntabwo ari gusa. God have mercy upon us. Ibyo bigambo ntabwo mbikeneye. Ariko mere. Uzi ko Ntabwo ubona ko umbabaje? wabyaye iji wagicisha make ugapfusha. Iji bivuga iki? Iji zinyevize umuntu w'umujama mere. Ibyo bintu wabikuye hari? Abikuye ku muhanda. Kuri ifura yanjye nkukunda, ibyo bigambo by'ibijingo wabikuye? Ariko se mere, ubundi reka twiganire. Mama, uri kugenda umeze nk'ukuntereta ndi nyoko. Ibyo bintu ni ibi pfusha iki? Cisha makeya. Ibi bintu ntabwo mbyumva, ibi bintu ntabwo njya mbyumva. Aujourd'hui aussi, c'est Sasa reka tuganire sasa n'abantu bacu. Urabizi mere. Mbwira, ndakumva. Urabizi ndagukunda. Kandi turakundana. Yego. Nagira ngo ubaze uza mu munani wanjye byari ngo. Mwana wanjye rero, ndagukunda, urumva? Ariko utaravanamo ibyo bintu ngo by'amaji, ngo bya ji, ngo byaki so. Oya. Yasize imitungo myinshi, nta wundi nzayiha uretse wowe, ariko nutareka uburara ntayo uzabona. Okay, rero reka tubikore mere. What? Mere. Ndashaka kugira ngo nawe by'ibisirenge biri. Yego. Nari nkubwiye. Yego. Hari umujama. Data. Umujama, ibijama ni ibiki? Ariko ibiryo Ni umutipe by'ibijama. Mere. Umutipe umeze ute? Nta zina ryihuse? Yitwa. Ibyo bigambo by'ibiraro bikura he? Mere, yitwa Kazungu. Yitwa Kazungu, ngo hanyuma? Namubonye, ndashaka kumeka agasambu kanjye icyo kamufasha bakinga. Uzabe he? Ntayo uzabona. Nzaguha umunani mbishaka nka nyoko wakubyaye. Rwa rudeme ni ukuri kw'Imana. Ntayo nzaguha. Nzaguha umunani mbishaka nka nyoko wakubyaye. Nutikuramo ubwo burara ntayo nzaguha. Ariko mere, ariko ubundi ntabwo ubona ukuntu. Yakunsigiye ngo uzambere intwari nk'umwana wanjye, none utangiye uzana ibintu by'ibigambo ngo bya ji, ngo byaki. Ibyo ni ibiki ubumbwiye? I want problems always. Reka mbwire ntuzobe, reka mbwire, satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho ibaha power. Wasenze Imana ikagukiza ibyo bintu by'ibyaha byakunaniye. Urashize none. Nyifata ukambwira gutya turi mu muhanda, kandi nk'abantu babona niji, babona Uri jus, ni ya jus yo kunywa njya numva se batuba. Niji wa kintu. Jus imeze ite nyine ko ariyo nshaka kumenya? Nyambire mere ndagaze, ariko mere wajya upfusha, ariko wajya unaturaho dukeya mu dusenge maze ugashaka. Noneho wahengetse ikibuno, sinzi ukuntu usigaye wigendesha. Wabibonye? Iyi myambaro niyo twagwije. Wabibonye? Wabibonye? Wabibonye ariko? Uyu mukandara wanjye uzamura ukawugeza aha ngaha. Mwana wanjye wanyubaye. Iyi ngiyi bayita drip drip. Urananiye mwana wanjye, urananiye. Agahinda kagiye kuzanyica, kandi uri umwana umwe narakubyaye, ariko urananiye. Akirana ngo na pisi ba runo. Mwana wanjye, ndagukunda, ariko urananiye. Ariko se mere Oya. ajya umuntu w'iniga ariko. Urananiye. Ngewe ngiye kuzabibwira ba so wanyu kunaniye. Kandi Umbwire tegura ngo ndute mere? Urananiye. Tegura ndute mere? Ibi by'ibikandara wamanuye ngo Ariko se- iyi nguriye iki, nguriye ibiki? Mere, nakwiyi ni drip, iki ni icyawe, ntabwo ushona se? Ese nta sengero ugira koko? Mu rugo amasengero ahaba angana iki? Nta sengero Mere, ugira? amasengero agezweho muri vision. Ni ukugenda wanitse agatuza. Nibyo bigezweho. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Ndebere uyu muntu. Nta, birananiye, urananiye mwana we. Aha. Ndamubona, ndamubona. I want problems. Ndamubona. Ari ubobo bajye pasi. What? Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing is this? This is playing. It was at this moment that he knew. He fucked up. Songo mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai. Urimo satani, ntabwo ari gusa. Mwiriwe. Have mercy upon us. Icyo ni icyahiye. Mubaye iki? Umwana. I want problems. Mwana wa yaratwishe, cyari kitwishe mwana we. Ariko se mere, wande biriya dakunze ko dafa turafurira mbega daje wa. Kandi mwana wanjye, icyo pfa nawe urigira ibyo ngibyo. Ariko iriya daje. Yaratwishe ko utari ugiye kumukubita? Ntabwo yaratwishe, iriya suka yayituzengurukisha. Ahubwo ntabwo nyine njye nagiye kumukora njyewe. Ibintu yari agukoreye ni wowe ubitera. Iyi nyambaro yawe wapi kabisa, urumva ni wowe wari ubitera. Njye nagiye hasi ku manywa cyangwa se Yitwa Dorothy. ubwo ikintu ngiye kumukorera. Genda genda, yaratwishe. Njyewe. Yaratwishe, byari Njyewe. birangiye. Ahubwo nyuze ngo ngoreke ibintu ngiye Ubundi kumukorera. burasa urusazi imana. Iriya daje. Uriya muntu ni umusazi, kuko wabonaga ko yari yananyoye. Mbega dage, mbega dage, mbega ibintu yari. Aho ubundi ko uri umusore, kuki utamwiyahuyeho ngo nawe Kandi umwere? ngubye njyewe nagiye hasi. Wagiye hasi nyine, yarakwishe, ariko wagiye uvugisha. Oya mere, nagiye sinzi za tekinike z'ibisiga. Ntabwo ukizi ureba se nanjye. Nuko nyine ahita yiruka, abonye mpagurutse ahita yiruka. We bananyitse undeba, ndakubonye. Oya, mere. Urumva kuko wagomba kuntabara nka nyoko wakubyaye, ariko wahise ugwa hasi uri umuntu w'umusore we. Oya. Njyewe ubu ni njyewe mere, njyewe muri iyi karitsiye yose, muri uyu mudugudu nta n'umwe wawe. Copfa nawe wiyemera nk'amabingo. Uri umwana wanjye, narakwibyariye, urumva, ariko nkubonyemo ububwe, kuko iyo utagwa hasi si ugahaguruka ukamwereka. Ya deme, ni ukuri mere, unyise mbwa. Nyine ndabukubonyemo, kuko yaratwishe ureba ukanuye. Urashize none. Yaratwishe iriya suku. Mere, ni njyewe wise mbwa? Cyane, ndabikubwiye, ndi nyoko, narakubyaye. Unyise mbwa? Mwana wa, bitewe n'ibintu bibaye ntunagire icyo ukora, ndayikwise, ndi nyoko, narakubyaye. Mama, murabona ukuntu naburije mu Nanjye ngo narabyaye. Urabona ukuntu naburije?